na huko nina kimbilio kwa Yesu aliyenipenda, na huko nina kimbilio kwa Yesu aliyenipenda. Sitaki tamani fahari na dhambi katika dunia, sababu wokovu ninao katika jeraha ya Yesu, sababu wokovu ninao katika jeraha ya Yesu. Aliziondoa kabisa mizigo na kamba ya dhambi, na niliokoka halisi kwa neno la Mungu wa hai, na niliokoka halisi kwa neno la Mungu wa hai. Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari. Ni sasa hekalu la Roho anayemiliki moyoni, na Yesu ananiongoza kwa njia ya ahadi zake, na Yesu ananiongoza kwa njia ya ahadi zake. Uliye dhambini ufike kwa Yesu Mwokozi wa wote, anakunyoshea mikono ya pendo kukusaidia, anakunyoshea mikono ya pendo kukusaidia. Haleluya. Amen, amen. Akuramburira amaboko kugira ngo agufashe abataza bumva igiswahili kubera ko twagiye tugize igihe. Imana igwemeye. Amen. Reka pasiteri afata umwanya, ariko mbere ko aririmba reka twakire abantu bose bashasha baturimo, twakire abamaze kwinjira tumaze gutambuka ibihugu. Umuntu wese turamwakiriye, umushitsi baturimo, abataratangira gufungura hariya, ariko mwumve ko tubakiriye. Imana ya Isirayeli ibaheze imigisha. Reka pasiteri karibu mu ndirimbo, hanyuma aze gusenga, asenga ijambo ry'Imana tugiye guhabwa. Pastor Desire wafungura mute. Ya reka turirimbe ngo anatekereje ko turirimba indirimbo ivuga ngo umulinzi twauliza Yesu atakuja lini. Yego. Ya turebe ko tugibona hano, kuko indirimbo z'igiswahili zakomeje kuza ariko arizo dukomeretsa. Mulinzi twauliza Yesu atakuja lini, asubuhi ya Sayuni ni karibu tuambia, msafiri ainue
macho yako angalia, asubuhi ni karibu. Usimame, usimame, msafiri ainue, macho yako angalia, asubuhi ni karibu. Usimame, usimame, siku heri ya Sabato ya milele ni karibu. Na dalili yake Yesu hapo itaonekana, na rohoni tunaona nchi nzuri ya ahadi. Asubuhi ni karibu, na ahadi zatimia, na rohoni tunaona nchi nzuri ya ahadi. Asubuhi ni karibu, na ahadi zatimia. Katika Yerusalemu mpya, mpya wa mbinguni, Yesu atatumiliki kwa upendo na amani. Baragumu italia, nasi tutaisikia. Yesu ni karibu sana, utukaribisha kwake. Baragumu italia, nasi tutaisikia. Yesu ni karibu sana, utukaribisha kwake. Katika Yerusalemu mji mpya wa mbinguni, Yesu atatumiliki kwa upendo na amani. Baragumu italia, nasi tutaisikia. Yesu ni karibu sana, utukaribisha kwake. Baragumu italia, nasi tutaisikia. Yesu yu karibu sana, utukaribisha kwake. Siku heri ya Sabato ya milele ni karibu, na dalili yake Yesu hapo itaonekana, na rohoni tunaona nchi nzuri ya ahadi. Asubuhi ni karibu, na ahadi zatimia, na rohoni tunaona nchi nzuri ya ahadi. Asubuhi ni karibu, na ahadi zatimia, na rohoni tunaona nchi nzuri ya ahadi. Asubuhi ni karibu, kutukaribisha sana. Mulinzi wemu wa wigi undiro chishe, ni umwami w'Isiyoni adutegereje. Ubwami bwe buragutse, butuye isi yose. Ubwami budahanguka, hahirwa ababujamo. Ubwami bwe buragutse, butuye isi yose.
n'ubwami budahanguka hahirwa ababujamo murinzi wifuza impundu igihe kirageze mwese nimurangurure muzamamaze hose ubwo impanda zizavuga abapfuye bakazuka utazongera gupfa ibanire n'umwami ubwo impanda zizavuga abapfuye bakazuka utazongera gupfa bibanire n'umwami murinzi we muri uwo murwa w'igikundiro cyinshi ni umwami w'isiyoni adutegerereje ubwami bwe buragutse bukwiriye isi yose n'ubwami budahanguka hahirwa ababujamo data mu izina rya Yesu turagushimiye kandi turaguhimbaje mwami mutangabugingo tugushimiye kuko ubwami bwawe buri mu mitima yacu kandi niko wabwiye abigishwa bawe urababwira ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe ibyo ushaka byose biza bikorerwa mu bwami bwawe bikorerwe n'inahangaha mu isi turagushimiye kuko mubo wagenye wemereye kugira ngo bazabe muri ubwo bwami wagiriwe umugisha wo kumenya ayo makuru haleluya muri iyi nzira aravuga ngo turashima Imana kuko twavukiye ku ngoma y'umwami wacu Yesu Kristo Nyirimbabazi iyo tuvuka ku ngoma ya Satani navuga ngo n'ubu ngo tuba twihebye kandi ubwira abigishwa urababwira ngo nibabaza ngo si ubwami bwawe ngo buri hehe buri hariya cyangwa buri ku wundi musozi avuga ngo ubabwire kuko ngo ubwami bwanje ngo bwarangije kugera mu mitima yanyu muri inzu aravuga ngo iyo turi kumwe n'umukiza wacu ngo tuba turi mu ijuru pe kandi ngo tukishima nzajya mbiharira Yesu niba uzi kujamara agahinda mbabaye iyo ndiza ndebana imbabazi ndetse niyo mbaye umunyantege nkeya Yesu arushaho kumpa imbaraga nkishima yewe wamwihebewe wese wemere kumurira byose haleluya Yesu gitare cy'amahanga isi iraremerewe irarushe isi iragowe isi irimo ibabaro isi irimo agahinda isi irashaje izasaza nk'umwambaro ariko ndakwinginga kugira ngo wewe ugendere imitima y'abera intambara zabaye nyinshi z'uburyo butandukanye muri inzu aravuga ngo ubwicanyi n'ubugome ngo byariyongereye ibibazo ni byinshi muri iyi si yose ntaho wabona baguha amahoro ni muri we ni muri Kristo wabona amahoro abera kandi barabyutse abandi bagiye kuryama ariko wabyutse nuko wabyemeye abagiye kuryama nuko wabyemeye ushimwe kuko ababyutse bagiye kumva icyo uganiriza imitima yabo ndetse n'abagiye kuryama bumva ikivuze ku buzima bwabo ibituremerera ni byinshi ibikurusha ni byinshi imitwaro yacu ni myinshi ariko umugaragu wawe Petero aravuga ngo tugukoreze imitwaro yacu yose ngo kuko uzawita kuri twebwe reka ukingura ijuru haleluya umurinzi yaravuze ngo wasatuye ijuru haleluya ngo imigisha yose iracucumuka ngo sinabasha kubivuga reka ukingura ijuru kugira ngo abera bataramire munsi y'ijuru ikingutse umwuka wawe sure kandi agendere umugaragu wawe ugiye kuvuga agendere mu bicaye no mu baryamye no mu bategereje kumva icyo wagemye uyu munsi wa none cecekesha imbaraga zose z'umwijima tubere mu gitaramo
gifite impinduka udukure mu kamenyero k'ibyo tumenyereye by'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ijambo ryawe ribona ikibanza muri twebwe, imbaraga zose z'umwijima zitsindwe mu izina rya Yesu. Ubwami bwawe busure kandi bubone ikibanza muri twebwe. Turatuje ariko ndabizi kuko udatuza gukora imirimo n'ibitangaza kandi wihesha icubahiro mu ijambo ryawe. Waravuze ngo ryamanutse riva mu ijuru, ariko umugaragu wawe Yesaya yahanuye aravuga ngo nk'uko ngo ikime na sheregi ngo bimanuka bigatosha ubutaka, ngo niko ijambo ryavuye mu kanwa kawe ritazasubira gusa, ahubwo ngo rizajana iminyago myinshi. Mu izina rya Yesu Kristo umwami turizeye kuko ubikoze. Amen.